Amakuru ababaje cyane, amakuru ateye agahinda. Turi ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa cyenda 2023. Inkuru y'inshamugongo itugezeho aka kanya, bitewe n'ibi bintu bije kujya kuba byava kuri aba bantu mu muryango umwe n'abantu umwe, biteye agahinda. Impanuka ikomeye cyane yabaye kuri wa gatandatu ku itariki ya kabiri Nzeri 2023, aho iyi mpanuka yabereye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali mu kagari ka Ruriba mu mudugudu wa Ryamakomari. Nk'abantu umwe, ibintu byaje kuza kuba byaba biteye agahinda imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, abantu babonye ibintu byabaye. Abantu umwe bari gukomeza gusuka amarira menshi cyane. Abantu batandatu bari kumwe mu modoka, ngira ngo ni imodoka ya Hiace, ngira ngo ni Hiace minibus, Toyota Hiace ifite plaque, ngira ngo ni nouveau modèle, ifite plaque LAG038F. Ni imodoka yavaga mu mujyi wa Kigali, ngira ngo yavaga i Nyamirambo yerekeza mu karere ka Kamonyi. Ubwo yari igeze kuri Ruriba, ibintu byaje kuza kuba byaba biteye agahinda. Abantu batandatu bose, iyi modoka yaje kurenga umuhanda, abantu batandatu bose baza kuza kuba bakwitabira Imana icyarimwe. Ibintu biri kuriza abantu nuko aba bantu bose uko ari batandatu bitabye Imana, bose nabo mu muryango, donc nabo muri famille imwe, mwabana umwe. Agahinda ni kose ubuse. Yesu usibye kuturiza gusa, nta kindi, ni ukuri no kuturiza gusa. Ngira ngo iyi modoka yari itwaye abantu bagera kuri 12, abantu batanu baje gukomereka mu buryo bukomeye cyane, aho baje kuza kuba kwihutanwa mu bitaro bikuru bya CHUK hariya mu mujyi wa Kigali kugira ngo bitabwe. Ariko wumve ko birarenze, bakomeretse mu buryo bukomeye cyane. Umuntu byibura umwe n'umwe wavuyemo gusa asa nkaho ari muzima, ariko abandi bose nta makuru. Abantu bose barebaga ibintu byabaye, uburyo aba bantu babakuye muri iyi modoka bariraga cyane, bariraga cyane. Ni ibintu byari biteye ubwoba, impanuka ibabaje cyane. Ngira ngo nagize agahinda gakomeye cyane. Iyi modoka yaje kuza kuba yagwamo aba bantu, hari harimo umwana w'imyaka 11, harimo umwana w'imyaka 5. Kuri ibyo bintu bimeze gutyo, umwana w'imyaka 5, umwana w'imyaka 11, n'abantu umwe, sinzi icyo navuga. Gusa wumve ko abantu benshi bari gusuka amarira menshi cyane, donc birababaje cyane. Ibintu byaje kuza kuba byaba n'uburyo iyi mpanuka yaje kuza kuba yaba. Ngira ngo abantu bitabiye Imana muri iyi mpanuka, yitwa Girinshuti Innocent afite imyaka 43, hari undi witwa Miguel ufite imyaka igera muri 5, undi yitwa Undoyeneza Venancia afite imyaka 42, undi yitwa Mpinganzima Sylvia afite imyaka 32, Izere Arvin afite imyaka 7, na Musoni Olivier ufite imyaka 11. Ahubwo ndi kubona yiyongeyeho undi nawe imyaka 7 witwa Izere Arvin. Uwo nari navuze ni Miguel ufite imyaka 5, n'uyu nguyu imyaka 11, Musoni Olivier ufite imyaka 11, hanyuma n'uyu ubwo Izere Arvin afite imyaka 7. Nk'abantu umwe, iyi si irababaje cyane, iyi si iraruhije cyane. Imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, abantu benshi bari gupostinga uburyo iyi modoka yangiritse mu buryo bukomeye cyane, uburyo aba bantu bitabye Imana, donc n'ukuntu iyi modoka yabagize abantu benshi bagasuka amarira menshi cyane. Abakomeretse bikomeye ni umunyamahanga w'Umufaransa ufite imyaka 43, yitwa Dusingizimana Danise ufite imyaka 40, Ishimwe Ayana ufite imyaka 10, nawe ni umwana. Undi yitwa Mukamuhashyi Valerie ufite imyaka
irindwi n'umwe na Nzabandora Nobel ufite imyaka 28 naho Mushokambere Jean Pierre ufite imyaka 45 yakomeretse byoroheje akaba yahise ajyanwa ku bitaro bya CHUK kugira ngo yitabweho n'abaganga. CSP irere avuga ko icyati manuka kitahise kimenyekana kuko ngo bigikorwaho iperereza agira ngo n'umugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe gutekana mu muhanda. Hari abagiye bavuga uburyo babonye iyi modoka uburyo yirukanga cyane benshi bakavuga ko ishobora kuba yateye no kuba uyu mushoferi ataringanyije umuvuduko neza, abandi bakavuga ko ishobora kuba byatewe no kubura feri. Irererene umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano muhanda amagambo yagize turacyakora iperereza, ariko uko bigaragara ishobora kuba yabuze feri bigatuma igonga inkengero z'umuhanda. Ati irakomeza igonga ibiti byari hepfo y'umuhanda turacyabikurikirana, nitumenye icyabiteye tuzabitanga. Atanga ubutumwa ku bantu batwara ibinyabiziga kujya babanza bakagenzura ibinyabiziga byabo ngo ko nta bibazo bifite kugira ngo birinde impanuka ndetse bakubahiriza amategeko y'umuhanda aho biri ngombwa. Kugira ngo mu by'ukuri iyi nkuru imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye abantu benshi bari gusuka amarira bitewe n'iyi mpanuka ikomeye. Nurawagize ati rest in peace Muyomba, ati n'ukuri wari umuntu mwiza, ati Imana ikwakire ndetse naburiye ababo muri iyi mpanuka n'ukuri ndaba komeje ati mbe gurupfurura rya koko. Yagize ati koko abana bagera kuri batatu bose bakitabira Imana icyarimwe, ati biteye agahinda n'umwaro mwinshi kwakira iyi mpanuka. Andi wagize ati n'ukuri biteye agahinda, ati mbega ati baziye ko bari bigiriye mu bukwe mu Kamonyi mu karere ka Kamonyi, irango y'amakuru nabwo nayo kugejeho, bari bagiye mu bukwe mu karere ka Kamonyi nibwo bari batashye ubukwe. Ngira ngo ni impanuka yabaye mu ahagana saa yine gutyo n'iminota nkingahe n'igice gutyo, ntabwo zarenze saa yine n'igice bagiye mu bukwe birangira gutya. Hari undi wagize ati n'ukuri biteye agahinda, ati rest in peace, ati n'impanuka riteye ubwoba abantu batandatu bandi bakire mu bayi, ati mbega umuryango ugushije ibibazo, ati ndetse n'abakomeretse Imana ikomeze ibakize. Undi yagize ati ariko si ibintu koko ubu n'ibiki kwera, ati Imana n'ukubera icyo wemeye ko ibintu biba, ati abantu batandatu bose kweri ndetse muri famiye imwe, ati biteye agahinda cyane gusa Imana ibakire. Undi ati n'ukuri birakomeye kubyakira, mukomeze muruhukire mahoro mwamfura mwe, ati mugiye kare kwera, ati gusa ndetse n'abakomeretse Imana ikomeze ibakize. Undi yagize ati n'ukuri biteye agahinda ibintu byabaye, ati mbega impanuka iteye ubwoba, n'ukuri Imana ikomeze iruhura roho z'abantu batandatu bitaba Imana muri iyi mpanuka. Undi ati nageze ahantu iyi mpanuka yabereye ubwo bakuragamo abana, ati mbega ibintu byari biteye ubwoba, ati biteye agahinda, n'ukuri ibintu byaje kuza kuba byaba birarenze kabisa, birarenze. Nabonye amafoto yabo ndiba like biteye agahinda. Reka nsoreze ahangaha ndihanganisha abariye babo muri iyi mpanuka, kandi twizere ko tuzongera kubabona mu gitondo cya kabiri cy'umuzuko. Bakunda cyane, nitwa Shadu, reka dukomeze tubane.